Abakunzi ba Divine Family TV nk'uko bisanzwe twongeye kubasuhuza tubabwira ngo ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi, ibiganiro tuzajya tubagezaho uko bwije nuko bukeye, kandi ibiganiro tuzajya tubagezamo tuzajya tubibashyikiriza biriho ukuri gufite fact cyangwa se ibimenyetso. Muri iki gitondo rero nkaba nkubwira ngo kora subscribe, like and share. Numara gukora subscribe no gukanda aho ngaho hatukura hagahinduka umukara, hanyuma nurangiza ukore naho ukazogera ku buryo uzajya wakira inkuru yacu ko tuyishyizeho, ntabyo kuvuga ngo uzajya urindira ko habaho share cyangwa se abantu bagusharinga. Muri iki gitondo rero tubazaniye iyihe nkuru imeze iteye ite. Murabona iyi baruwa iriho abagabo batandatu. Aba bagabo batandatu bakuriwe na Reverend Rwanyamuzira Geoffrey, hanyuma hagakurikiraho Kahutu Phineas, Nshimimukiza Jean Paul, Nshimimana Jean Paul, hanyuma hakaza Pasteri Bright, hakaza Mugabo Muganga ndetse na Mushabe Penina. Aba bagabo bakaba baratumijwe kuko haruguru yaho gakeya murahabona ko harimo uwitwa John Rugerinyange. Bakaba rero baratumijwe mu rwego rw'uko urukiko babarezemo babarega ibirego by'uko hari imitungo ya ADPR ikurikiranwa kuri aba bagabo. Hanyuma nkuko mureba aka video ni akabanyamakuru ba Divine Family TV babashije kudufatira, babashyiriye convocation. Wongo bashyiriye convocation ni Kahutu Phineas, bamushyiriye convocation aho yarari mu rusengero rwa ADPR, hanyuma yanga gusayininga iyo convocation. Nyuma rero twebwe tukimara kubona ibyo byabaye ngombwa ko duhamagara Kahutu Phineas. Kahutu Phineas tumuhamagaye adusobanura ibintu byinshi cyane, muraza kwiyumvira, ndetse anabasha kutubwira yuko ibyo bintu ari amatiku nta byabayeho. Ariko nkuko muri mwirebera aka video kakaba kagaragaza ABCD buri kimwe cyose ukuntu cyari kigize. Uyu ngo waruzanye izo nyandiko ni Reverend Rugerinyange John, yarazimuzaniye kugira ngo babashe kusayininga, hanyuma itariki y'urukiko ikomeze igende mu maso. Ubwo rero ibintu iyo byamaze kugera mu nkiko biba byabaye ibindi abantu, kandi ntabwo ari ubwa mbere abapasitoro, aba bishop, aba revera dusanzwe tubumva mu nkiko baregwa ya born again barangije ikibazo cyanyu. None nkaba numvishije bariho bavuga ngo hari aho babatumiye mwanga kwitaba, ngo bari kudutumira. Ngo ni hehe badutumiye? ngo bari abagabo barabareze mu rukiko. None numvishije ngo Rugerinyange ngo yabazaniye ubutumire bw'urukiko cyangwa se convocation, mwanga kuzisinya. Ariko yari umuntu yarize mu rukiko niwe ujya gukurikirana nibo bazaburana. Ureze umuntu yarize mu rukiko niwe usubira inyuma akajya gukurikirana nibo bazaburana. Oya, ni ukuvuga ngo ubundi urukiko rutanga convocation, hanyuma convocation bakazoherereza abaregwa. Noneho rero uburyo ubwo ari bwo bwose bushobora gukorwa kugira ngo convocation zigere ku bantu, urukiko rushobora kubyifashisha. Ahubwo ikibazo ni uko abahabwa convocation bari bavuga ngo ntimuzakira ngo muzisayininge. Ibyo si urugambo. Simbizi nyine, nanjye byumvishije uko nguko. Ibyo ni urugambo, ahubwo bari bakwiye kuva mu rugambo bagakora ibyo bagomba gukora, ibintu by'urugambo bakabireka. Ari noneho niba ari n'abakirisitu bari bakwiye kuva mu bintu by'amanjwe bidafututse. Kitufu wama ndumva ntushobora kumbwira ngo umuntu azanye convocation
ayihereje umuntu convocation iturutse mu nzego z'ubutegetsi, hanyuma ngo nyuma yabwo narangiza agenda avuga ngo twamushyire convocation ngo arayanga. Ibyo bibaho koko? ndumva ibintu barimo ntabwo ndi kubisobanukirwa n'ukuri. None se ahubwo we wababonye kuko jewe barambye abandi barwera inyange ese barwera inyange ko mbona buri gihe cyose baba bari kunyuraho bari kwirukanka ariko ntabwo ndazi kiri kubirukanka. Sasa rero aba bagabo nabo barashaka kujya bayobya itangazamakuru. ubwo ahubwo ntirumva atari ibibazo. Jewe ubwo ni ukuvuga ngo barampamagaye bati umugabo twamushyiriye convocation yanga kuyakira. None ndagiye ndavuga ntubutse koko umuntu tuve noneho ku mugabo, umuntu w'umugabo yongera ko ari pasiteri noneho ufite idara rya revera kamemu niba ashobora kuba ahagararira abantu. Ndababwira rero ndaza kumuhamagara mubaze ibyo bintu. ahubwo ngira ngo hari ibindi bari gutwara bitari bigendanye n'ibyo ngibyo barimo kuvuga hano. Okay, cyaba ari ikibazo gikomeye kuko ntabwo ubwami bwa data ari uko nguko numva bwakubatswe. Niba ari ibintu abantu batumva kimwe, hakaba haraganwe inkiko, byakabaye nyine kujya muri izo nkiko zikabirangiza, ariko ntihabemo gukwepana ngo umwe bibe nk'agatera nzamba ka nyina wa nzamba, umwe avuge ngo byagenze gutya wenda atari ko byagenze. ariko se ubundi nkanjye barandega. Aha, ibyo ari byo byose jewe convocation ukuntu nayibonye iriho nyine yuko bareze iriya resolution mwakoze. So resolution rero iriho abantu banyu 6 ndumva. So bavuga yuko itemewe n'amategeko. Hanyuma ibyo ari byo byose numvaga icyo ngicyo niba ari cyo babareze kamemu. Kandi urumva wowe uhagarariye Mubende district. Nk'umuntu uhagarariye Mubende district, iyo convocation ibikwiye kukugeraho. Ikibazo nuko baba bavuga ngo bayizanye batayizanye. ubwo bayizanye bwo sinyifate nta butegetsi buhari, bayihaye abategetsi bakaziduha niba babona bo baratinye kuziduha. Aha, ikibazo rero ni icyo ngicyo nyine cyo kuba baratinye kuzibaha, bakagombye guca kuri ubwo buyobozi, hanyuma bakabagezaho convocation zanyu. kandi niba babona wenda tutari no kubifata bagiye kurega ababikoze ko nabo babazi. abakoze iki kandi? none se ntuzajya aritanze, ntabwo ifite abayitanze. Nyine convocation itangwa n'urukiko. Resolution bayitanze sinibahari. Resolution ibyo ari byo byose ni ukuvuga nese resolution ntabwo wayisinye. Iyo resolution we ntabwo wayisinye. Ntabwo nayifashe. Wayisinyiye nk'umuyobozi neze twarayihaye nyine ibyo ari byo byose ni ukuvuga resolution yabayeho yakorewe resolution si ihererekanyabubasha. ikibazo bafite yewe ugeze n'uyu munsi ntabwo ndi kumva. nyine ihererekanyabubasha muri aka kanya, ihererekanyabubasha mwakagombye kurihabwa n'uwitwa Ntakirutimana Theoneste, kuko niwe wari Ntakirutimana rwose, ariko abantu bakijwe bakava mu biro. Yes, Ntakirutimana Theoneste niwe wari umuyobozi w'ururembo rw'inaha ngaha. Nanjye nararuyoboye ariko. Nawe wayoboye ururembo. Hanyuma uzongera uhamagare Ntakirutimana agusobanurira ukuntu nanjye naruyoboye kandi ari we urutanze. Yes, bivuga ngo yararutanze, u Rwanda rwohereza ibaruwa ikwemera kuruyobora. gusa icyo numva abantu bari gukobosa ntibakagombye no kujya no mu nkiko.
bakagombye kugendana n'ijambo ry'Imana bagasenga, ubundi ibyo bari kwirukanamo ntabwo ndi kubisobanukirwa neza. Feniyasi, twebwe urumva tuba turi aho ngaho dukurikiye cyangwa se dukurikirana ibitambuka. Ni ukuvuga ngo ubushize narindi hano na Janankumbi ku cyicaro aho babahaye inshingano, buri muntu wese bamutuma mu butumwa bw'umurimo w'Imana. Noneho njyewe nk'umunyamakuru nagize impungenge, ntumirwa na Kiboga, ntumiwe Kiboga, mpageze mpasanga imbaga y'abantu benshi cyane, ahubwo mpita nsanga burya itorero ADEPR PCIU mufite abantu benshi, ahubwo ikibazo ni uko mwananiwe kubahuriza hamwe. Nsanga hari asambure generale, noneho ntungurwa nuko nasanzemo abapasitoro bamwe ndetse mu bo nzi mwahaye inshingano inaha ngaha, nsanga bari Kiboga aho bita mu Tanzania. Ntungurwa rero n'icyo kintu, ndavuga ngo ibi bintu murabona finally ubu ni ukuvuga ngo Kiboga warambwiye ngo nta Rugero Inyange mwakoranye ihererekanyabubasha, hanyuma uhabwa Kiboga, none zo bundi hari undi bahaye uhabwa Mubende, none zo bundi hari undi wahawe Mubende kuza kuyobora nyuma y'uko uyihawe. None sibyo bishaka gusobanura nyine jewe ku ruhande rwanjye nk'umunyamakuru ndibaza niba hari umuyobozi wahawe Mubende nka district kujya kwiyobora, hanyuma ejo bundi nkongera nkabona urundi urukiko cyangwa se indi asambure generale nayo igatangwa umuntu ugiye kuyobora, kandi agiye kuyobora muri cya kintu atari ibintu bibiri bitandukanye. ariko hari ijambo nakubwiye ubushize, ubu uzi uko ari iminsi y'imperuka. Iyi minsi y'imperuka yo turabizi ko ariyo, kubera ko none se ubwo iyo ukurikiranye wowe nk'umunyamakuru usanga ibyo ngibyo biri gufinzika cyangwa bizafungirwamo iki? ibintu ntago bakakanye namenya aho biro byerekeza, kuko nabonye hari abahanuzi muri aka kanya turavugana nk'umunyamakuru, ntabwo nahanura naba mbeshye Imana ibyo. Ariko hari icyo byanditswe bivuga ko iminsi ya nyuma n'ubundi ibyo bizagenda bigaragara. Doga no kuvuga ngo muruzuza ibyanditswe, ni ibyanditswe birimo kuzuzwa, bigomba gusohora rega, kandi ubuhanuzi bwemerwa busohoye, bidasohoye ibyahanuwe byaba byaravuze. Iyo ukurikiranye ibyo bintu byose ubu na wowe harimo agakiza buriya. nyine ni ukuvuga ngo ikibazo niba abarevera, kuko mwese muri ku matitire y'abarevera, abarevera niba agakiza mwakarambitse hasi, abakirisitu turaza gukora iki? none se Bibiliya iravuga ngo nibishoboka n'intore zizagwa, ngo n'urukundo rwa benshi ruzakonja. Ibyo rero ntibyaba igitangaza ko abarevera nyine bashobora no kugwa. Buriya rero noneho kandi ikindi hayobaga uwagendaga, kandi n'ubundi hakoze ukora. yose ubundi abanyabwenge bo ntibayobye. Reverend noneho unkoreye agatejo neza ubwo n'abanyabwenge barayobye, ariko abantu bari bakwiye kuyoba bagwinyarumuntu. ese ubwo umuntu wakoze neza ikajya bubasha adukwiye ku mutima agasinya agatanga ibikoresho byose akagenda. Yego, uyu munsi wa none akaba avuga ngo ari kujya kuyobora Mubende cyangwa ngo arahayoboye, urumva icyerekezo ari kwerekezamo n'ikidwamo. ntabwo byoroshye rero. cyakoze cyo nabashije kumva amakuru
ambwira yuko Rugero Inyange mwamwohereje Kampala. Mumwohereje Kampala Rugero Inyange ngo asanga hari ibyemezo byafatiwe Kampala atararimo. Biba ngombwa yuko ababaza niba ibyo byemezo byafatiwe ibyo byemezo byemerejwe Kampala nta ngaruka biri buze kumugiraho. Arangije mumwemerera ko nta ngaruka biri buze kumugiriraho. Hanyuma uruhande rwa Reverend Antoine Twagirimana arangije uruhande rwe rumubuza kuza Kampala. Bivuga ngo Rugero Inyange baje kusobanura yuko ntabwo yari umuyobozi wa Mubende, kuko umuyobozi wa Mubende Kiboga gutyo nk'uko mugenda mubibara yari uwitwa Antoine. N'ubu ngubu yarakiriwe, hanyuma ejo bundi abaye umuyobozi w'ururembo rwa Kampala. Ururembo rwa Kampala. Ariko rero Ndatwaye ntabwo umeze neza muri make. Wenda ntugire ngo wenda ni uku nguku nkunze kuvuga. Ndarwaye ntabwo mfite intuza, ntabwo meze neza. Yego. Ariko abantu bari bakwiye kongera kwicara. Yego. Bakongera bagatekereza. Niba babona badashobora kwihuza bagashaka n'abahuza. Yego. Ariko bakavana ibinyoma mu kanwa kabo. Ariko make nkurikije yenda ibyo byose igihe byatangiriye narabirebaga. Ejo bundi numvishe ibyo nta kiriti Imana yavugaga. Kandi se narivukiyemo. Biragaragara neza ko icyerekezo abantu cyane cyane bari kwerekezamo atari inzira yo gukemura ibibazo, ahubwo ari inzira yo guteza ibibazo. Numvaga rero njyewe ahangaha inama natanga. Yego. Ariko ntabwo zizashobora guhuza ibintu by'itorero. Yego. Kuko n'ubundi ibintu by'imanza ntabwo bizana umutekano cyane. Ahubwo abantu bari bakwiye kwicara bakongera kugira ibindi bitekerezo bireba ku ijambo ry'Imana icyo rivuga. Noneho abantu bakoroherana. Niba hari abashobora no kureka no gukora imirimo abandi bakayikora, abandi bakagira umutekano kugira ngo abandi bakomeze bagire umutekano bigabaho. Niba bashobora guhura bakaganira bagahuza ariko bitinjizwe mu nkiko Kamemo. Bitinjijwe mu bintu by'inkiko. Biriya byose byo kwinjira mu nkiko n'ibyo by'impapuro birimo kuvugwa. Abantu barimo gushaka yenda umutekano n'imirimo, ariko mu by'ukuri siho inzira iri. Yego. Yego. Numvaga rero nk'umunyamakuru nawe nk'uko nabibona, urabona ko aho bigeze nta mutekano birimo kuzana, ahubwo birimo kwica umutekano. Oya, byamaze kurenga urugero. Amaze kurenga ariko jewe ku ruhande rwanjye rumwe, umugabo Geoffrey Rwanyamuzira mbaye ari we mvugaho muri aka kanya. Ni ukuvuga ngo Geoffrey Rwanyamuzira yaje nk'umugabo wazahuye itorero, ndaza kubivuga gutyo. Ariko ntabwo mwebwe nk'abasaza b'itorero mwigeze mumubera abajyanama. Ariko nta kirego yatureze. Oya, nta kirego yabareze, sibyo? None se ko nta kirego yatureze. Nta kirego yabareze, ariko muri aka kanya intambara zose murimo kwinjiramo. Aribyo ngibyo uriho umbwira uti ntabwo twakabaye tugana inkiko. Ntabwo mwakagombye ubu ngubu kwa mugana inkiko iyo muza guha inama Geoffrey Rwanyamuzira nk'abantu mwari musanzwe muzi itorero. Ahubwo bigaragara ko mwebwe ari mwebwe mwarwaniye muri ibi bintu, mubirwaniyemo bituma Geoffrey Rwanyamuzira amera nk'uri hagati, nk'uwo muhejeje mu kirere. Ariko itorero niwe uri umunyamakuru, wenda ko ushobora kuba warakurikiranye amateka y'itorero. Bagize ngo itorero hari igihe ryigeze rigira umutekano wo kuvuga ngo abantu baradamaraye. Icyo cyo ndakizi. Noneho rero niba ukizi, ngo n'ibi ngibi byagomba kubaho. Ndetse cyane cyane
muri ibi bihe tugezemo. Iyo uvuga rero ngo ntibatanze inama ngo ntibagize gute, ubu se bagize ngo abo bantu bari gukora ibyo kugeza ubwo bari kubeshyira abantu ibinyoma ngo babagerekaho ibyo batigeze bakora, wagize ngo ntabwo bari kubikora mu bushake bwabo. Yes, donc no kuvuga ngo nemera ko umuntu ubona amafuti burya bariho akora, kandi n'umuntu ukora amafuti nawe bariho akora, sibyo? ukora amafuti aba ariho akora, n'ubona amafuti nawe burya aba yakoze kuko hari ibyo aba abona yakosora kandi yageramo wenda bikamunanira. Uretse ko Bibiliya hari ikivuga, umuntu ntakwiriye kwishima, akwiye gushimwa n'undi, ndetse ngo n'umushyitsi uturutse ahandi. None se abo bari kwishima kandi bakongera bakayoboka mu nkiko, bakongera bavuga ngo bari bahagaze mu itorero, ngo itorero ni iryabo. Ubu urumva icyerekezo cyabo gishobora kuzaba ari erega reverandi jewe muri aka kanya ahantu mbona hajemo imbogamizi, kandi iyi mbogamizi ikaba ishobora kuba iturufu. Ni ukuvuga ngo mu itorero first of all, ubu aka kanya ntabwo ushobora kumbwira ngo uraje mu nzu iwanjye ukuyemo buri kimwe cyose, hanyuma wesitayemo ibintu byawe, umaze kwesitaramo ibintu byawe buri kimwe cyose ukinkuyeho, usigiye urupapuro rw'ubugure, hanyuma ngo nurangiza uzambwire ngo kubera ko ibintu byawe wamaze kubyesitara muri iyi nzu ngo inzu yahise ihinduka iyawe. Muri aka kanya impamvu ntazi urwo rugero ni ukuvuga ngo mwaravuze muti ADEPR, muri aka kanya dusanze ari ngombwa yuko iba ADEPR ministry, ariko mumaze gukora ngo ni ADEPR ministry hagumaho rogo y'itorero nyirizina rya rindi umubyeyi. None se ababikoze ko bari gusubira inyuma bakongera bagakora n'ibyo ngibyo, ubwo none ukuri ni ukuri. Ababikoze bakabisinyira, bakabyinjiramo, bakabyinjizamo abantu, nibo bari gusubira inyuma kandi bakongera bagakora iki? Oya, umva aho ngaho ndaza kwagufasha, kubera ko ibi bintu nubwo ari bwo ntibyinjiramo, ariko nzi neza yuko muri aka kanya hari timu y'umuntu witwa Antoine. Iyi timu y'umuntu witwa Antoine ntiyigeze yifatanya namwe. Timu ya Antoine Rugerinyange se so vice wa Antoine nyine buretse wumve, Rugerinyange yaje kwa Rwanyamuzira. Avuye kwa Antoine yavuye, yaje kwa Rwanyamuzira kimara kwinjira mu itorero. Abatimu ya Rwanyamuzira, abatimu ya Rwanyamuzira nibo bashyizeho ministries. Rugerinyange niwe washyizeho ministries. Uretse wumve abatimu ya Rwanyamuzira, oye buriya ni ukuvuga ngo baravuga ngo tukwamo nkuru. Nzi tuguramo nkuru nyine ko Rwanyamuzira kuba yarakiza kandi ntuza urakoze cyane nyine Rwanyamuzira wivuga ngo Rwanyamuzira nibwo yarakiza, kubera ko yiza kuvuga ngo Rwanyamuzira nibwo yarakiza akaba ashobora gusayininga ku rupapuro akavuga ngo duhagaritse kanaka, noneho urwo rupapuro rusayiningaho ate ari bwakiza akavuga ngo noneho nawe urimo kubikurikira, wageraho noneho ukongera ukajya mu ruhande rumwe. Oya, ntabwo ari uruhande rumwe. Reka ngubaze ikibazo. Yego. Rwanyamuzira nyine ajya kuza, ntiyaje akakirwa na Rugerinyange? Yaraje yakirwa na Rugerinyange. Okay, none se Rwanyamuzira ko yari amaze kugenda itagomba kumukorerwa n'iki? Witonze, amaze kwakirwa na Rugerinyange nibwo batangiye gukorana. Hari ibyo batumvikanyeho by'amabanga yabo tutari buze kwinjiramo. Noneho biba ngombwa ko Rugerinyange avuga ati wenda bigaragaye ko uyu mugabo narinzi ko tugiye gukora nk'ibijyanye wenda n'iby'itorero, none ndabona bitakiri byo. Agaruka kwa Antoine utarigeze ugira utarigeze ubayoboka. Ariko ubwo wavuga ko yari afite ibyo ararikiye atabonye akajya gushaka ibindi. Ariko se ubu kwa Antoine akaba ari bwo yabonye yararakiye akabibura, noneho akavuga ngo yeka ashaka iyindi nzira, na n'uyu munsi ko ari byo birirwangamo, ariko ntibagerekaho abantu ibyo batigeze bakora.
oya ni ukuvuga ngo avuye kwa Rugerinya kwa Rwanyamuzira, yavuye kwa Rwanyamuzira ari vice wa Rwanyamuzira, agaruka kwa Antoine nta nubwo yarazi ko wenda bazamwakira, reka tugifata uko nguko. Oya turagifata ko ahubwo tugifate kuko ari cyo nyine. Yes, urumva. Hanyuma agezeyo baramwakira. Ubu aka kanya tuvugana amatora yabaye cyangwa se y'ubuyobozi bw'ururembo rw'agateganyo, bamugize umuyobozi wungirije ushinzwe ubuzima bw'itorero. Reverandi Phineas, uko ngukuri useka birashoboka ko nanone iyo tugarutse ku buryo namwe mwashyizeho nyobozi yanyu, ariko n'ubundi ruhande rwo ruseka. Oya yewe ikintera amaseka n'ubundi ntabwo ngwiriye kubabara no kurira. Biravuga mu byiza dushime no mu bibi dushime. Yego. Ntabwo rero ngwiriye, ahubwo ikintu ngewe kiba kinteye n'ikibazo cyane. Hagati aho n'uburi mpamvu kiba burimo. Kandi abantu bavugishije ukuri. Yego. Ukuri nk'itorero, kurwanira itorero cyangwa mu itorero. Ugomba ko ari ikindi kintu baba bakurikiyemo, ntabwo ari imbabazi z'itorero. Nyine n'abantu benshi baribagije, abantu benshi babonye haba ari ya Assemblée Générale yo ku itariki 6 baravuze ngo mwese muri murapfinda. Bose barapfinda. Ngo murapfinda, nta numwe urwanira umurimo w'Imana. Niko ari abantu babyibagije. Uye ni uko uze kujya muri komanteri ziba zica ku Divine Family TV. Bavuga yuko mwese mupfinda, nta numwe ufite impuhwe z'umurimo w'Imana. Ubu muri aka kanya bakazarangiza bati. Donc ni ukuvuga ngo ubu muri aka kanya ikigaragara ni ukuvuga ngo ibintu biracyapfunditse. Niba ari inkiko mwayobotse, kubera iki mutakwitaba izo nkiko, hanyuma ngo utsindwa tsindwe ajye ku ruhande, umurimo w'Imana ukomeze ugende mu maso. Ariko si kuba kujya mu nkiko, niba barareze baragaruka bajye kubwira abo bareze ngo ni mujye inkiko ku mbaraga, cyangwa barategereza ababishinzwe babikora. Donc ni ukuvuga ngo none biraba ibirego bibiri. Nyine umvuko oye ntabwo ari ibirego bibiri. None ko numva habaye induru zikomeye cyane ngo ntibashye mu nkiko, kandi abo baregeye niba babifitiye uburenganzira ntabwo bagomba kubikurikirana, nibo bakurikirana bataragiye mu nkiko. Yes, abo baregeye bahereza amabaruwa ahamagaza ababuranyi, bakahereza umunyamategeko cyangwa se umuroya. None se iyo ntagiye kwitaba uwo wandeze niwe wongera akaza kumujyana. Ni ukuvuga ngo uwakureze bashobora kumugezaho ibaruwa bakababwira bati ayo mabaruwa muyatange. Urumva? Kandi ni itegeko biranemewe ko bashobora kukuzanira ibaruwa ukayanga. None se nyanze niwe wangurikirana, wowe waruginze ni? Ntabwo gukurikirana. Ntabwo ikibazo ko numva ariko giteye. Nta nurimo agukurikirana, urumva? Nta nurimo agukurikirana, nuko ibintu byanyu byamaze kujya mu itangazamakuru, kandi itangazamakuru ryo rigomba gucukumbura rikamenya ngo kubera iki bariho banga kwakira. None itangazamakuru ryo niba umuntu atagiye atitabye mu rukiko, itangazamakuru ryo rifite itegeko ryo gukurikirana uwo muntu utitabye mu rukiko. Itangazamakuru nacyo ubucamanza. Igitangazamakuru ntabwo ari urukiko. Niba atari urukiko, kuki bashobora gukomeza gukurikirana abantu ngo ntibagiye mu nkiko? Nibo baba batumye. Igitangazamakuru gitangaza ibyavuzwe, kubera ko ibi bintu mwebwe mubifata nkaho itorero ADEPR ari my church, ariko ntabwo ari my church, ni itorero ry'abantu. Nawe ari itorero ry'abantu kandi bakaba bari mu gihugu gifite amategeko. Ni iki gituma iryo tangazamakuru ryo ryakurikirana abandi bantu? Itangazamakuru rigomba gukurikirana rigacukumbura, kubera ko abantu benshi kenshi
oya itangazamakuru ricukumbura buri kimwe cyose kubera ko abantu agira gutya akakwereka ko yambaye umweru kandi ari umukara ariko itangazamakuru rirabigaragaza ko ari umukara ariko nagera igomba kugira aho rigarukira ku burenganzira bw'umuntu. Urakoze cyane. Itangazamakuru rikwiye kugira ahantu rigarukira ku burenganzira bw'umuntu, ryirinda kuvuga ibintu bidafite preve. Ariko muri aka kanya niba Gahutu Phénias baguhamagaye mu rukiko, itangazamakuru rigomba kuza ku rukiko, hanyuma ku rukiko niba utahageze hakaba hari impapuro zigaragaza ko Gahutu Phénias yagombaga kwitaba urukiko. Itangazamakuru rirafata za mpapuro zishingire ku byemezo byafashwe n'iki n'urukiko, nirangiza rigire gute rikora inkuru. Urugero, Born Again yarabahamagaye ihamagaza uruhande rwa Rugerinyange, iruhamagaye ntirwitaba. Urumva kutitaba kwabo ntabwo icyo ngicyo cyabuzaga itangazamakuru gukora inkuru. Uzaro wabakurikiranye wowe ndashaka kugusubiza kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo itangazamakuru ngo rigomba kugira aho rigarukira. Itangazamakuru ntabwo rigira aho rigarukira, ahantu rigarukira n'igihe rishobora kwinjira mu buzima muri prive bw'umuntu, rikinjira mu buzima bw'umuntu kugeza ubwo rikonshobeza rikamukurikirana. Yes, rikinjira mu buzima bw'umuntu rikamutoteza. Ariko niba hari ibintu uhagarariye, kandi iyo umuntu yumva yatinye itangazamakuru yirinda kujya mu bintu ahagararira abantu. Iyo yagize ate? Iyo wumva udashaka kujya mu bitangazamakuru, ariko itangazamakuru naryo rigira uburenganzira bwayo. Exactly. Itangazamakuru nta binyamakuru bijya bihagarikwa se kubera ko byarengeye. Ibinyamakuru birahagarikwa kubera ko byarengereye. Abanyamakuru bajya bafatwa kuko bafite ibyo barengereyemo bakicara n'amabwiriza y'igihugu. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo igitangazamakuru gifatirwa ibyemezo iyo hari amakosa cyagize gute cyakoze atandukanye n'igihugu kirimo gukoreramo. Urumva? Kandi umunyamakuru we ntabwo agira uruhande abogamiramo. Kandi umunyamakuru ntagira uruhande abogamiramo. Ni ukuvuga ngo muri aka kanya umunyamakuru inkuru kwije arayakira, yamara kuyakira akayanariza agashaka ibimenyetso. Ntabwo jewe ubu ngubu wambwira ngo Gahutu Phénias twamushyiriye inyandiko, tumushyiriye inyandiko yanze kuzakira, wanyuma ngo umunyamakuru ahita aho ngaho akore itangazamakuru. Icyo umunyamakuru akora ahamagara Gahutu Phénias akamubwira ati Gahutu Phénias amakuru ariho aravugwa gutya. Gahutu Phénias akayisobanuraho, kandi Gahutu Phénias iyo akupye telefone nabwo akavuga ati sinisobanura. Umunyamakuru avuga bya bindi byaje, noneho yahize akavuga ati Gahutu Phénias mu gihe twamushatse ku itangazamakuru yadukuye ku murongo, so akirinda kuvuga ibyo mwavuganye mutabivuganye. So nguko uko umunyamakuru aba agomba kugenda niba koko akora itangazamakuru ririmo umwuga. Ibyo ari byo byose buriya twebwe ngiye nko ku ruhande rwanjye, yego, numva turi mu gihugu gifite demokarasi kandi gifite n'amategeko kigenderaho cyane. ndumva rero ntawe ushobora kurengana. Mu by'ukuri babona hari ikibazo nk'uko baganye mu nkiko ntibazigane, hanyuma ubundi bategereza ikizava muri izo nkiko, ariko ubundi ntibareke nanone gukomeza guserereza abantu. Yego, kubera yuko twese turi mu gihugu kandi n'itorero rya ADEPR ntabwo ari ritandukanye abantu, ahubwo nirihuza abantu. Exactly. Ubwo rero njyewe navugaga ngo niba bahaye impapuro ntibazakire, ibyo ntibyakabaye urugambo, ahubwo hari ubutegetsi nibakomeza babuyoboke, hanyuma ubundi niba ari imanza zizacibwa abantu bamenye abatsinze n'abatsinzwe, ubundi ibintu by'urugambo babikureho. Icya kabiri, niba bafite igihande cyabo barimo, yego, bitware neza nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, noneho n'abandi nabo babarekere umudendezo wabo. Yes. Ariko niba habayeho kuvuga ngo gutoteza abantu, urumva ko bagiye ari ukuzana umutekano muke mu gihugu, bigatuma nabo bidafasha ahubwo bibakomerera.
nivuga gukomereka ntari gukomereka ko kurwana no ibijyago mu buryo bwo mu mutima. Yego. Abantu kugira ibitekerezo nanone bitajyanye n'igihe bari barimo. Yes. Nge rero inama natanga mbese niyasi uri hano urimo kumva nanjye ntabwo njya nkunda ibintu by'amahane. Yego. Nkunda ibintu by'amahoro n'umutekano. Gwera inyange uwo nguwo wirirwa wiruka ari kuvuga n'ibyo bintu. Ibyo byose bibiri kumubaho narabanje kubimusobanurira no kubimubwira ariyo wampamagaraga yiteye ku kintu. None uyu munsi wa none aratangiye ninjye kandi arimo kuvuga. Njye navuga ngo rero. Yes. Nkawe umunyamakuru ahubwo bakabaye bakwifashisha ukareba uburyo waba umuhuza. Ngo ibintu bikurikirana neza 5/5. Exactly. Ariko none ikibazo kikakemuka abantu bakareka kujyana bavukana abantu bakareka kujyana bavuga rumwe. Uko ni ukuri rwose. Naho nanjye mu bantu bakunda ibintu by'umutekano n'amahoro ndabikunda. Ntwani wo nguwo narayoboye. Ugera inyange naramuyoboye. Yego. Kandi nimba mu by'ukuri abanzi ntawe nigeze mvuga nabi n'uyu munsi ntawe mvuga nabi. Ariko nabone batanga umutekano. Yes. Numva ari byo nasaba kuri urwo ruhande umutekano ukabaho kandi rwanyamuzina niba hari ikibazo babona bamufite ntibakivuge neza ariko bari guteza abantu ibibazo. Yes. Urakoze cyane. Nanjye numvaga ari wo muti wakabaye umuti w'ikibazo. Wo kuba habaho guhura kw'abantu. Kandi abantu bahuje umutima ibintu byose bijya bigenda neza. Noneho bakaganira mukicara mukaganira ku kintu ahagaragayemo mistake zigakosorwa hanyuma umurimo w'Imana ukagenda mu maso. Ariko muri aka kanya buri muntu wese ariho aravuga ati ibi bintu bimeze bite. Sinzi harumpamagara ambwira ati Musatuzi yavuze ko ari we muvugizi w'itorero ADPR ati none aka kanya arimo muri ADPR ati bamaze kumwinjiza mu nda bamufunze. Yes. Ubuzima yafunzwe n'ibyo by'intuza by'uko yahagarariye ADPR. Najya ngo nkubwire ngo byitwaza ariko bishobora kuba atari. Yes, birashoboka ko nta n'ahantu bihuriye. Urumva? Ariko noneho abantu bagira gutya bahuza ibi bintu batawe none uyu mugabo ntabwo ari uko yavugiye kuri televiziyo akavuga ngo niwe reperezanta wa ADPR nta n'undi uza. Nta wundi uzaba. Kandi haba amatora. So bivuga ngo keretse nihabaho remizi. Rero ni ukuvuga ngo ubu muri aka kanya akantu kose karakoma abantu imitima iri mu kirere. Rwose mu kirere kandi abakabaye batuma imitima itagenda mu kirere nibo bari gutuma imitima igenda mu kirere. Yes. Nabikomyeho nyine ndavuga nti izi titire z'abarezera. Izi titire z'abarezera nizo zirikoze. Titire z'abarezera. Yes. Ndaza kubyita titire. Zeriko kuba titire zo gutuma umutekano ubona. Izi titire z'abarezera zakabaye arizo titire zo zibungabunga abantu zibabwira ziti nimugaruke muyoboke inzira y'Imana. Naho ze ntekereza. Muri make wenda tudatinze cyane kuko nakubwiye ko ndwaye. Naho ze ntekereza ngo ibi bintu bikwiye gukurikiranwa n'abantu babirimo. Bakareba amavu n'amavuko yabo. Yego. Kuko hari igihe abantu baba bariyo kamere bavukiyemo bagakura bameze gutyo ari abanyentambara. No kugeza n'uyu munsi none izo ntambara aho bagiye muri sosiyete yari yose bagakomeza kuba abanyentambara. Kuko hari aho tugenda tubibona. Yego. Naho uvuga uti uri umukozi jya muri uyu mwanya. Kandi yararahiye ko hazatumwa n'itorero hose azahajya. Ati mbese ngiye ndashaka kuguma aha ngaha. Ubwo rero akore no gukurikiranwa abantu ko bagiye kwinjizwa mu mirimo n'uko bagiye bayijyamo. Hari abashakamo inyungu cyane kandi bakitwaza ko nyine ari abakirisitu.
ibyo bikazana n'umutekano muke. Ndibaza ko n'ibi bintu bifitanye isano. Yes, cyane rwose. Nge mpora mbivuga kuko nge nakijwe muri 77. Gutangira umurimo utangiye muri 81. Bahora banyimura buri munsi. Aho bakwimuriye ujyayo. Kandi aho banyimuriye nkajyayo kandi umugisha nkagendana nawe. N'ibibazo yego duhura nabyo ariko ntibituma tutagenda. Urumva rero ko n'izi ntambara zirimo zimeze gutyo, harimo no kutemera kujya mu murimo w'umuntu atumwe ngo araguma mu mwanya arimo bitewe n'impamvu runaka z'inyungu. Iryo tegeko se rikaba ribimwemerera? Nyine kubera ko ayishe itegeko bahita bavuga bati noneho tuguhaye agahano. Noneho ati noneho ahubwo bisamumaye igihano reka nze nkuru wanjye muto. Kandi umutwe we kubarwanya. Noneho hakabavutse muri bizuma. Bivuga ngo ibi bintu by'intambara byose byagiye bituruka uko ihame ry'itorero ryari ryubatse. Abantu ntibumve bashobora kugendana n'amabwiriza y'itorero. Noneho rero mwabyiyumviye aho ngaho twari kuri telefone na Kautu Phineas. Umwe mu bo twavuganye umunsi barangizaga guhura n'ubuyobozi bwa Born Again. Ubuyobozi bwa Born Again bumaze kwemeza yuko itorero ADEPR mu gihugu cy'Ubugande rigomba kwigenga. Ntekereza ko itorero rya company ya Born Again hano mu gihugu cy'Ubugande itanga uburyo bwisanzuye ku banyagihugu. Noneho cyane ko niba abantu baje bakavuga bati twebwe turashaka kuba timu yigenga ku bintu byacu biri aha ngaha bimeze gutya na gutya, Born Again ifite uburenganzira bwo kubabwira ngo okay, nta kibazo, ni mu bitegure. Ariko bitandukanye nuko umuntu ashobora kuvuga ngo reka atware ibintu mu murongo wiwe kandi ibintu atabifiteho uburenganzira, yarangiza akabifata akabijyana muri Born Again akavuga ngo dore tuzanye company yacu turashaka kwiregistaringa mu buryo ubu n'ubu, ntago dushaka gukorana n'aba. Born Again itabashije kuvumbura ikintu kiri behind. So muri aka kanya rero ndabona ari nkawo mutego ushobora kuba urimo, aho bukera ndaza gutangira kubatumirira aba analyst twicarana aha ngaha kubera ko ikibazo cyabaye inganza marumbo. Ejo bundi twarababwiraga tubabwira ngo hashyizweho komite igiye kuyobora igihugu cy'Ubugande. Hanyuma nyuma yo kwishyirwaho komite igiye kuyobora igihugu cy'Ubugande, mu kanya gatoya tuba tubonye indi assemblée générale yabereye Kiboga, bayidutumiramo ha Divine Family TV tujyayo. Tugezeho dusanga hari abantu benshi baratora bashyiraho ubuyobozi bw'ururembo basubizaho ibintu nk'ibyari bisanzwe. Muri aka kanya ndizera yuko baca umugani mu Kinyarwanda ngo nitabyara inyana irabyara ikimasa. Muri aka kanya ntago namenya ikiri buze kuvuka hagati y'ibi bintu uko ari bibi. Hari abayoboye igihugu, hari n'abayoboye ururembo. Eske ni bande bagomba gufata itorero ku ngufu? Noneho hakazamo cross imwe ivuga ngo bamwe biswe ngo ADEPR ministry. Kavuga ngo rero aho ngaho reka tubitega amaso tuze kureba uyu wiswe ADEPR ministry nyuma gahindura akavuga ngo ni ADEPR PCIU. Aho none abangaba bavuga ko bareze bakarega bavuga yuko umuntu avuye mu biyo agashaka kuza kubohoza ibyabo kubera ko wenda bahuriye bose kuri iryo zina ADEPR. Ntago kiri buze kuba ikibazo. Ndakwibutsa gukora subscribe, like and share. Ntibibagire gukora kukazogera, ujye kukazogera kambere kabanza ubari ukanda kugira ngo amakuru yacu yose ajya kugeraho 5 kuri 5. Aha, reka rero dukurikirane gahunda zose ukuntu zigiye kugenda. Ndabizi neza amakuru ni menshi ndayabahishiye. Ntujye kure, ukomeze ube steady. Ubundi amakuru nanjye ndayagutangariza 5 kuri 5. Dore ngiyo convocation.